Reka tujye kuri transfer. Perezida, abafana ba Sport wabijeje umukinnyi ukomeye cyane mu mikino, hari mu kwezi kwa 12. Hari n'ibintu bimaze ibisi bigiye bivugwa bya Fad Bay. Ese bimeze bite? Umwataka muri Sport bimeze bite? Uyu munsi hari umukinnyi umwe we tutazakoresha test. Perezida, nimba atari ibanga, uwo mwataka azagera mu Rwanda ryari? Azaza ku itariki ya 26, ariko abandi bari hano bagera muri batatu, bane, bose turabakoresha test. Turacyari muri test rero, turacyari muri test kugira ngo turebe na Robert nawe. Perezida, ubwo ku buryo ku gikombe cy'intwari uyu mukinnyi ashobora kuzagaragara, byaba ari inkuru nziza cyane. Urumva ko abafana ba siporo, perezida wanyu afite inkuru nziza rwose, mugomba kuzitabira umukino Rayon Sport ifitanye na Polisi tariki 28 z'ukwezi kwa mbere. Uyu mukinnyi reka akomeze kutubwira gahunda ze zihari. Perezida, wakomeza. Ku buryo igikombe cy'intwari azagikina. Bitewe n'impamvu nyinshi, ariko hari impamvu zo gutuma dukoresha test nka Rayon Sport. Robin Ngabo, uvuze neza, ariko abafana ba siporo aho bari bashobora kugira impungenge, bakavuga bati mushobora kutuzanira abakinnyi b'imfube muri uku kwezi kwa mbere, kandi barabona ko mukeye barimo yiyubaka. Ngira ngo Robin Ngabo wabonye ko nayo rwose ku mugoroba washize rutahizamu wayo yamanutse. Robin Ngabo, abafana ba siporo, nagiye numva n'amakuru mu Nzove rwose bari bakinnyi barimo barakora test, ntabwo bari gukunda neza, ariko baracyakomeje. Ngira ngo Robin Ngabo, ubwo mufite uko murabigenza, ariko ikindi twareba ni uko Rayon Sport burya ijya igira amahirwe yo gukoresha abakinnyi test, ikaba yakuramo abakinnyi beza. Byaragaragaye. Onana ntiyaje muri test? Ese Adama chouchou w'abareyo, abanyarwanda bose? Perezida n'umuvugizi wa Siri, mwamfasha tugahindura ingingo. Reka tujye mu bya finance, ibigendanye na finance. Ngira ngo ntabwo biba byoroshye, perezida, ntabwo biba byoroshye gufatira ekipe mo hagati, shampiyona yaratangiye, mukaza mugafata ekipe harimo ibibazo bitandukanye. Ekipe iba yaraguze abakinnyi batandukanye, usanga harimo rwose ibintu bitandukanye byinshi cyane. So ngira ngo ni ibintu biba byarakozwe n'abari basanzwe ku buyobozi bitandukanye. Ntekereza ko biba bitoroshye kujya ku buyobozi, usanga ibintu byubatswe bitandukanye, kandi kameme ekipe ntabwo ari imeze neza muri iyo minsi. Mwakoresheje iri banga, ni iyihe strategy mwakoresheje kugira ngo ekipe mube mwayigarura mu murongo mwiza cyane, igahita yitwara neza imikino igera ku 10 yose ikora win? Watubwira strategy mwakoresheje? Ni uruvangavange, ariko ubivuze neza, ni strategy, ariko iyo strategy aho ishingiye ni ku rukundo dukunda Rayon Sport. Niyo mpamvu umuvugizi yatangiye avuga ngo dukunda Rayon. Ni ukuvuga ngo iyo ukunda ikintu ukagikunda n'umutima wawe wose, burya ntabwo ku kigero cyo hejuru ntabwo kikunanira. Twasanze ikipe itameze neza nk'uko turagenda dukemura ibibazo bisa naho binakomeye cyane. Ntabwo byoroshye, ntabwo byoroshye. Reka wenda nkubwire na nk'urugero: niba tumaze amezi 2, tukaba tumaze guhemba amezi 3, urumva deza amezi tumaze aruta ayo tumaze guhemba. Urumva izo ni imbaraga. Niba twarasanze ekipe imaze kunganya inshuro ebyiri, twamara kuyifata tugatsinda imikino igera mu 10 tutaranganya, nanone tuza kunganya na APR, tugatsinda Marazuma, tugatsindwa umukino wa nyuma watubabaje cyane. Nizere ko ndabizi neza ko n'abareba byabababaje, ariko reka ibyo tubireke, tugende mu by'imbere. So nta kindi rero, ni ugukunda Rayon Sport byadufashije gukora ibi ngibi byose. Ni strategy dusanzwe tuzi, birumvikana. Mu mupira w'amaguru ntabwo ari ubwa mbere tugiye mu mupira w'amaguru. Umupira w'amaguru turawuzi, cyane cyane n'uwo mu Rwanda, n'uwo hanze ntabwo tuwuzi cyane, tumva ku maradiyo, ariko mvuze ko ni umupira wo mu Rwanda tuwuzi, ntabwo nawe mbeshye. So, nicyo ngicyo cyadufashije, ariko ahanini So njya perezida, naguciye mu ijambo. Ni ekipe ya Rayon Sport mwasanze ifite ibibazo bitandukanye, ahanini bishingiye ku bibazo by'amafaranga. Rayon Sport nta gihe ijya ibaho idafite amadeni, ariko mwarifatanyije, bimwe na bimwe mugenda mubihanduringa, mubinyuramo neza cyane. Nimba atari ibanga, perezida, mu marikitoma abakinnyi. Amafaranga mwasanze abakinnyi baberewemo n'ubuyobozi bwa Rayon Sport arangana iki? Turebe ngo Rayon Sport ese mugeze mwiyubaka, mukemura ibibazo muri Rayon Sport? Abakinnyi batahawe recrutement zabo ni bangahe? Ni amafaranga angahe ubuyobozi bwa Rayon Sport bubabereyemo? Tumenye ngo Rayon Sport ihagaze ite muri uyu mwanya, turebe n'ibyo ishobora kubaka ikakomeza kwitwara neza muri shampiyona, ihangana igikombe n'amakipe atandukanye. Wakomeza. Za recrutement, twasanze recrutement zigeze muri miliyoni 135, sibyo, Robert? 138. 138. Twahise dukuramo miliyoni zigera muri 68 zo gukora kugira ngo tugabanye. Mwabonye ko pressure yabaye nk'igabanukaho gatoya. Nabwo nabyo twarabikoze. Ubwo dusigaje izo zindi nyine, nazo bamenye ko zihari, ariko nanone turi hano umunsi ku wundi ngo dushake ibisubizo by'ibyo.